umuntu wagukundaga nakubwira ngo birangire akakubwira ati ndumva ntakigukunda, cyangwa ukajya kubona ukuntu ahagaritse kukuvugisha, uzamwegere umubaze uti mbese ariko se naba narakoze? Nakubwira ko nta kosa ufite uzamureke yigendere, ariko kandi nakubwira ko ufite ikosa uzakoresha uko ushoboye kose, umusabe imbabazi, mugerageze urebe ko mwakwiyunga. Nakwangira uzamwihorere nabwo agende, uzamureka agende. Rimwe na rimwe tuba dukeneye kurekura abantu bakagenda, nta kintu kamara. Witekereza ngo utakaje uriya muntu, mbere yo gutekereza ko umutakaje nawe yakagombye gutekereza yuko agutakaje. So niba yemeye kugutakaza rero nawe murekure yigendere, igihe cyose uzi ko uri umwere, igihe cyose uzi yuko ntabwo utagize, wakoze uko ushoboye. Ujye wibabarira n'igihe waba wakoze ikosa, kuko ntabwo uri intungane. Ntukajye wishakaho ubutungane, ujye wishakamo ubumuntu. Ibyiyumvo bibi bibaho ni igihe ugomba kureka umuntu ukanga kumureka kandi ubizi neza ko ari ngombwa. Reka kuririra umuntu ngo agume mu buzima bwawe, ntabwo bikwiye. Murekure. Umuntu mwiza ntagatakaza, aratakazwa. Uri umuntu w'ingenzi, ukwiye n'abantu b'ingenzi, uri umuntu w'agaciro. Si buri wese ugukwiye, hari abo ukwiriye kuba wabana nabo. Wa wundi ugiye rero ntabwo aba ari uwawe. Witekereza ngo n'ukuntu yankundaga, mu byo bintu byose yankoreraga. Hari ibintu turebesha amaso, hakaba n'ukuri kuba mu mutima. Iyo aba yagukundaga by'ukuri nk'uko ubitekereza, ntabwo yagenda. Reka kurira, kuko uwo mukobwa uririra ubwirwa n'iki niba yari kuzakuviramo umugore mwiza w'igitangaza urota wifuza. Umuntu urebesha amaso ntabwo aba ari we muntu nyirizina. Uwo muhungu uririra, uwo musore ukubuza gusinzira, ubwirwa n'iki ko yari kuzakuviramo umugabo mwiza w'igitangaza? Kuki mutari kuzagera nko mu rugo akaba yaguca inyuma, akaba hari ibintu wenda yanakwicisha inzara, ariko kuko hari izindi mbaraga zikureberera zikabona ko bidakwiye, hakabaho ikintu runaka gituma bihagarara. Reka kwizirika ku bintu. Umuntu wese aza mu buzima bwawe kubera impamvu runaka, hari ikintu aba aje gukora. Niba rero buri wese ashoje umurimo mu buzima bwawe, mureka agende, hazaza n'abandi barinjira bagasohoka. Uko niko kuri, niko ubuzima bumeze. Mumbabarire, mwibuke ko muri abantu b'ingenzi, ko muri abantu b'agaciro, bakwiye icyiza. Ntukajye wiha igihano ku makosa